Ucyumva ijwi uhita umenya ko hahiye koko. Bimeze biti? Ariko ndatwika, ndatwika. Iki ni iki? Kumbe hafi aho barakwereka hano twari tugera do, hano twari turi do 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 muri rya shyamba. Bano bibuke badusubije inyuma iminota 10. Punch, punch, punch! Niya ngoma umuntu agukubita ugahita urwara kanseri. Do do shot. Hey, bimeze bite? Aramufata bimwe bita kwirenza umuntu. Hey, aramwirengeje. Bimeze bite? Hey, du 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 kiki shot. Hey, hey, urabizi ndaje gato, reka ngure meeting usangaho. Kumbura ndaje, reka ngure meeting usangaho. Uyu bari bamubwiye ati: "Nukuramo zino rinete zawe uzajya ubura ijosi," kubera nta rinete yari yambaye. Hi! Si byo murinda nkuba we amanuka gutyo iyi josi kubera nta rinete yari yambaye. Hi! Nta kintu numvishe mu nzira agenda, nta kintu numvishe. Hey! Komeza imbere. Kumbe nta kintu mubonye mu ishyamba agenda. Iri shyamba si ryeru. Nta kintu mubonye. Do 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 do, nta kintu mubonye. Hari igifite umuvuduko kiri guhindukira gutya. Hari icyo yabonye inyuma ye. Ninde uyu muntu? Aramuzi, yigeze myinshi. Dore amenyo, uretse urebe, dore inzara. For you, for you, asigaye amera inzara. For you, for you, for you. Do do do, fata akagabo mu ijosi. Nta muginga wigeze kunshimutana na bene wanyu. Arabanza aramubara neza yitonze, yitonze, ahitamo mujomba inzara mu nda. Inzara z'ikirura, nkwibutsa, ntabwo bazi kujomba ngo ubeho uhita upfa. Yamujombye inzara ibifara byarura. Uyu arakanura, ikirura kirikanga. Umuntu bwa mbere ajombye umuntu inzara akabona arakanuye, ubundi kirazira uhita upfa. Kujya kumufata aramubura. Uyu ni umupfumu w'imasisi, ibibaraga afite urebe. Do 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 do, yaje kumwambara, kumufata aramubura. Hari ibyo baganiriye tutumva, hari akagambane bagitiro. Urayikora cyangwa upfe, niyo mahitamo yonyine ufite. Kwanga nta birimo. Niyo famille yigira inama, ababa hafi, abayobora mu nzira kugeza igihe nyine uwo muryango ushyiriye wenda. Sasa uyu arashaka umuntu ushinzwe umuryango wo kwande. Chaperone for me. I will take care of the rest. We banza unshakire chaperone, ibindi byose umbwiye ndaza kubyitaho. Chaperone, ubundi usanga abantu nka bariya bakomoka ibwami bafite umuntu uba ugomba kubitaho. Nibagirwe gukora subscribe. Yari Rocky nk'ibisanzwe, abamuzi ntibamugereranya, abamumenye ntibamushidikanyaho. Mukore subscribe mutazaneza imbeba, ariko sibyo. Ciao ciao.